ibyo nakubwiye wabyumvise. Ngira usubiriremo kujya ntaza kubyibagirwa. Umva rero Samuel, nizere ko ibyo nakubwiye wabyumvise. Tugiye kujya ku rugamba ariko rutari urugamba. Ariko ni urugamba. Rutari mu rwo kuza kwicana. Ariko nabyo biraza kuzamo ariko rero nta ntuze kumvangira. Fandi uretse gato. Baza kuza gupfa nza gupfa. Se tundabyanze ndi. Ariko amabyo ntabwo byo nakubwiye wabyumvise. Fandi. Urabona kuko napfa. Do reba inzara iranyishe. Enda usu nuko wafata imbunda dore undugira gutya. Rero ko nayifashe fata gutya. Daba marafani. Ndamara. Uko tugende ngenda bamara. Ngira ikibazo. Kitakara uyu munsi rayama ariko rayama mane nagitangaza uyu munsi hano kwa Elisa ndayatumika amatelefoni ndayakora mwese amatelefoni ndayakora ntacyo nadasigaza muze kuri Makenya ndayakora nkayatumika. Salama bro. Nawe suje gukoresha amatelefoni cyane cyangwa usanzwe mu kazi na kazi ngasanzwemo ariko ndakakurusha ndagutoza kora yenge turebe gukora amatelefoni bro. Amemereza Oya. Yore. Karamba hawo bonje. Niyo ugiye kujya mu babanza ugafungura buro amaburo gute. Nawe urayazi ndaya. Ntabwo yandusha pe. Urayafungura. Ubwo se simbona uri kuyi. Oya. Uri kubyica buro. Oya sha mwana. Zana wereke. Washaka. Najya konyitira telefone nkure. Genda nabibonye rwose. Ugira gutya ahanga wonye. Urabyita. Ndagusiramura naki. Nzuzi mbona buro wayicuritse wakinze. Oya zana rwose. Sinduzi se bode bati. Nayirangije se ni. Alo. Ukamaze muze. Urayakora amatelefoni rwose. Avuye nko bari abapande mbona bazamuka hariya. Ariko nabo nabishobora tu urabona wangorege nabimenye amafone napya salama mufana dakora ino telefone wagicucu nanangwa cyaye afana ubona do reba ukuntu ayigize afana wabibonye ko ayigize inyikosa ariko ugagakoza sinari nguyemino kandi wowe ntabwo ngusiga amahoro telefone yanjye kujya uyigenze gutya afana nari inyikosa wamucisha amakara ninjya kugenda n'umundi ntabwo namusiga amahoro uretse gatushawe Ntabwo nasanuye. oya uretse niko ubundi mwebwe mucuruza byemewe n'amategeko aya mujye muri matwi hajya oya no muri matwi hanjye zana have wowe ndako zana hano usana zana afana
Apana. Tubarasa. Nakaraka nakubasa. Zana nakasha. Kato. Wowe nagusiga. Zana. Ntabyo usigara. Zana. Arajinga. Baba mwambwa. Konde mubanze murakakaruhe. Reka turasa n'ababyeyi muri hoteli tuyarasa. Tubanze tuhaguruka rwose. Apana. Tubase. Ntago bagaragaza ibimenyetso. Bagaragaza imyitwarire mibi. Afande nawe soza uyu nguyu dufatanye icyaha. Afande twigendere man. Nakubwiye ubundi guhera mu gitondo kugeza nimugoroba. Amureke bahita n'ibye. Iyi si yazimate ya wa muta. Byanjye birarangiye. Ugenda wina aratuzengereje. Byanjye birarangiye. Ubu nta bindi afite. Nta kindi mfite. Nta n'intwaro ufite. Ndakwiba ahantu nta ntwaro wowe sha. Menya nta bindi. Kamuremere. Tumukorera iki safani? Soko. Reka tumusoze. Musoze. Musoze gitutu. Musoze. Iyo gafana. Musoze wa mapyo. Masha. Ko gitaka. Mukuri komenya Remera. We. Yapfuye sha. Apana. Hano tutwanye tutarashize nakuramo. Semufana wa mubajyane nta muzambara. Bana. Apana. Nabundi nawe uzamenya kuko nta rugwa mukoze wose. Wa. Twigendere. Wa.